uno sote tujye kwiganira ku tujye kujyanirana n'ubundi nuko hatangajwe amanota y'ibizamini bya leta hari intego leta y'u Rwanda yihaye ko mu mwaka wa 2024 abanyarwanda cyangwa se abanyeshuri barangiza amashuri 60% byibuze bazabize bariza amasomo y'ubumenyingiro ni intego batangiye bata yari hasanzwe ariko bashyizemo imbaraga bari gushyiramo imbaraga cyane ndetse bakaba barihaye intego ko 2024 bagomba kuba bageze ku kigero cya 60% kuri uyu munsi bageze ku kigero cya 40% nkawe ku bwawe kwari ababyeyi bamwe na bamwe nagiye mbibaza bakambwira bati ni byiza wenda ko ku bwawe ubona ari akahe gaciro heza umuntu heza umenyingiro sha ubumenyingiro burakenewe birakenewe pe nuko nyine ntasubira mu ishuri nuko ntasubira mu ishuri ariko it's needed for sure nko ngubu nko gusubira mu ishuri ntabwo nshobora gusubira mu ishuri nge bibaye ngombwa ntabwo byaba ngombwa na rimwe kereka ukene niyo nakena sinasubira mu ishuri kandi ariko ibi bintu banza bibatera ubwoba ko bivuga nkabona mwese mu ndebye ikuntu ntabwo wasubira mu ishuri sinshobora gusubira mu ishuri nge ntacyo byose birabaye none se erega mani ishuri ni ryiza yego ariko aha ni atari riragora tu noneho hari abantu babibaza bati se ko hasigaye umwaka umwe 2024 umwaka nta n'uburi uyu munsi turi mu kwezi kwa cyenda arabura amezi ageze kuri atatu kugira ngo noneho ya ntego bihaye yuko 60% bazaba yigezeho uyu munsi bigeze he byibuze uyu munsi abafite imirimo bakuye muri aya masomo ni bangahe cyangwa se ababashije kugera ku iyo mirimo yahanzwe itandukanye ni bangahe minisitiri w'uburezi ni Dr Twagirayezu Gaspard ndetse n'umuyobozi wa Rwanda Polytechnique hari igisubizo batanga kuri ibi bintu bangahe bw'ibyuma numva dufite iyo interview tuvugana n'izo nzego batubwire kuri uyu munsi bigeze reka tubanze turebe iyo interview ya minisitiri w'uburezi ubundi tuzagaruka mu kanya ikindi nanone cy'ingenzi kizakorwa muri uno mwaka ni uko tuzongera gahunda zitwa BTEC izo ni gahunda z'icyiciro cya bachelor's degree mu banyeshuri biga amashuri ya tekinike ni gahunda yatangiye ariko uno mwaka izongererwa imbaraga hanyongerwemo programs nyinshi ndetse mu minsi iri imbere itarambiranye ishuri ryacu rikuru rya Rwanda Polytechnic riraza kudutangariza uburyo abanyeshuri batangira gukora applications kugira ngo nabo babe batangira kwiga izo programs zo ku rwego rwa bachelor's degree mu mashuri ya tekinike mu rwego rw'amashuri makuru iyo impamvu tuyikora nuko ni ukugira ngo birumvikana dukomeze duha amahirwe abanyeshuri bajya biga amasomo ya tekinike muraza no kubibona cyangwa se muzakomeza kubyumva ko nk'uko mubizi dufite politiki yuko abanyeshuri 60% barangije umwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye tubakangurira kujya mu masomo ya tekinike birumvikana rero ko urwo rwego tugomba kubaka ku nzego zose ari ku rwego rwa seconde ndetse no ku rwego rw'amashuri makuru iyi programu ya BTEC rero ikaba igamije kubaka ubushobozi kuri urwo rwego ariko nanone no kubaka ari ababikora ari abakora iyo tekinike ndetse n'abayigishamo kugira ngo nabo bakomeze bagire urwego rwisumbuye iyo programu rero nayo turayikorera expansion uno mwaka nagira ngo mubwire ko kugeza ubu ngubu twari tugeze kuri 40% ubwo tugendeye ku mibare y'umwaka ushize nk'uko yabivugaga dusigaje umwaka umwe gusa ariko icyizere cyo kugera kuri 60% kirahari rwose gusa ntabwo dukwiye kuba twumva iyo mibare gusa ahubwo dukwiye kumva n'impamvu iyo mibare yashyizweho n'icyo igamije ngira ngo mwese muzi ko uko tubibona ku isoko ry'umurimo turi mu isi iri guhinduka cyane ihinduwe na tekinoloji bigaragara ko isoko ry'umurimo rikeneye inzobere zitandukanye muri tekinike zitandukanye ari nayo mpamvu rero mu gihugu cyacu nacyo gishaka kwihuta mu iterambere bikeneye ko abana b'abanyarwanda koko bagira ubumenyi bwa tekinike butandukanye ngira ngo rero nibimara kumvikana neza baba urubyiruko rwacu b'abanyarwanda muri rusange bakabyumva kugera kuri iyi mibare ntabwo bizagorana na gatoya ku ruhande rwacu nka leta imyiteguro yarakozwe ibikorwa remezo bikenewe birategurwa ibikoresho bikenewe n'abarimu barashakwa igisigaye gusa nuko twese twumva ko ikindi minisita
twagira Yesu Gaspari w'umunoza wa Minedic cyangwa wa Ministeri y'uburezi navuga ko nibura ni ikiganiro cyiza duhereje navuga ko kirimo ibintu byose twifuzaga Olivier wowe wari wibereye hariya ibibazo abanyamakuru nibura bambajije kubera ko ndabizi ko mwari muri kumwe n'abanyamakuru benshi twabonaga n'ibitangaza amakuru byinshi mwagira umugisha wo kumubaza kuri cya kibazo n'umuntu cy'akandida yabasubije abakandida bagabanutse yego twakibajije ndetse ndumva n'umuyobozi wane cyagisubiranye yavuze ko nawe nyirizina ntabwo bazi ngo byatewe n'iki ariko n'ubugenzuzi bari gukora bagenda mu mirenge mu bigo by'amashuri bitandukanye bareba nyine impamvu yatumye bagabana kuko ari abakandida bari basabye gukora ibizamini ariko abo basabye si bo bicaye ku kizamini noneho bagiye kugenzura amenye ati byatewe n'iki harimo abarwaye harimo abavuyemo harimo abafunzwe byagenze cyane ko biga mu mashuri abanza sinzi ko harimo ababa barafunzwe n'ubugenzuzi bari gukora ahubwo ikindi kibazo twabashije kuri iyo ngingo twa turi kuvugaho igendanye n'abiga amasomo y'ubumenyingiro wati hari ibigo hari hamwe na hamwe ubusanga ayo mashuri ntayahari cyangwa se bakiga nyuma bakabura icyo bakora n'ubundi ibyo bintu bigenda bigaruka bakenshi nizo mpungenge rero uriya n'umuyobozi wa Rwanda Polytechnic ushobonganira minisita yavuga ati nta mpungenge leta y'u Rwanda ifite ndetse ku buryo bitegura ko ejo bundi amashuri azajya gutangira bari tayari rwose bazanajya kwiga ndetse bakabasha nyine kujya muri amashuri y'imyuga bavuze ko bamaze ko ubundi muri buri murenge uri mu gihugu agomba kubakamo ishuri ry'ubumenyingiro muri buri murenge mu gihugu noneho kugeza ubu ngubu bamaze kugera kuri 90 bamaze kubaka amashuri 90 mu mirenge muri iyo mirenge urumva hasigaye imirenge bamaze kubaka amashuri nyine 90 n'amirenge itandukanye y'igihugu noneho n'andi asigaye n'indi mirenge itarobokamo bavuga ko bije yarabonetse biteguye ko niba adatangira uyu mwaka bazatangira undi mwaka undi mwaka w'amashuri uzajya kugera ibyo bigo byaramaze kubaka ku buryo nta munyenge bafite ko bazabasha kwiyandikisha ariko hari ikibazo Kasper yageze kuvuga kare wati ikibazo si ukwiga ibyo bintu ahubwo ikibazo hajyayo bande ikibazo cyangwa se impano zo ntizabuze yego ikibazo yageze kukibaza kare si ukuvuga n'imana ahubwo njyewe abantu benshi byagiye bibabaho ugasanga watoye kubera ko ubundi njye nekeza ko wigiriye amanota n'ubundi nta mpamvu yo kubwiriza ikintu udashaka ibyo bibaho nyine mu gihe umuntu atageze amanota ariko ku muntu wagize amanota mba numva ari amahamvu rero ugasanga yenda umuntu yagize amanota ariko bari kumuhereza ibintu bitewe n'uko nyine government yego baradutekereza leta na minedike nibyo ariko gufata umuntu utanabanje no kumenya ko bino bintu bishoboye ni ikibazo kuko hari igihe ugera mukabyanga rero bikarangira zero ndibuka njyewe turangiza tronkoma bari bamaye PCM ko mbona mudatunguwe ntabyo wari gushobora I was like what aba bantu barebye amanota yanjye mbere yo kumpa ibi bintu hano ubwo wasanga muri fizike mate nari natsinzwe birahagije fizike natsinzwe wari muri yagerageje shimi natsinzwe ariko ngiye kubona mbona nibyo bampaye I was like what nase bagendera kuki kugira ngo bahe umuntu ikigo na section imeze gutya wasanga barabona uza hari igihe kizagera kwisubira jana byaranze nahise njya kubihinduza and it took a whole long process uhita ukomeza mu ndimi ako zara performance neza cyane bitaraba hose nari nujuje mu ndimi ibyo bintu rero nta nibyo basubiza bavuga ko ntabwo bagendera mbere na mbere ku muntu wabonye amanota make kuko ni gahunda itana icyo nacyo kirakontwaho kuko ntabwo nanone wafata umuntu nk'uko nabyita ko bari bakurenganije ntabwo wafata umuntu watsinzwe ayo masomo bari bujyana kwiga ubuganga n'urugero kandi ayo masomo bari bakenera ntabwo wafata umuntu utazi fizike mu gihe kumuha medesine ntabwo yabishobora cyangwa farumasi hari amasomo nyine runaka hari ubumenyi runaka bagendera ariko ni ibintu bicara nyine bakareba bavuga ngo aba bantu runaka ariko tubajyane muri amashuri aba nabo tubajyane muri aha uzi ikintu natekereje njye nahise ntekereza ko kubera amazina yanjye aza muri alfabe za nyuma bajya kugera muri alfabe za nyuma barushye
uretse no kuzura wenda itaruzura ariko naga icyo bagendera bagendera ku manota ariko ari umuntu usanga yitwa yewe bagendera ku manota kuko arafabise ubwo ni bari bi ari umuntu usanga yitwa Zagzirion kandi ni muziriyo Zagzirion yarawe mu rwanda cyeze ugasanga abima n'umuntu yitwa Zidane Gomita? Zidane. Irindi? Zidane. Yeah, that's why I was Zidane, baba ya ba mbere. Ariko ba abisi ugasanga ariyo. Kindi nyuma. Hari umwana tuzana ngo yitaga abijuru. Abijuru yego. Abijuru. No bita abera. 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 Eh nabeza. Ariko abijuru yakoraga mabi. Yo. Yako yera. Azoste bimutaranga nawe. Oye, urumva? Abijuru we, uri kureba televiziyo. Nagaruka kubanga akoraga mabi. Ahubwo ya. Na nyine discipline ye hari uburyo agerwa ku mashya. Yo. Kandi yitwa Abijuru. Aha. Abijuru. Rero ariko Kaspa. Turakugarukaho na Olivier ikomereza. Urumva? Rero ni hari gihe usanga izina nyine ritanajyanye n'ibyawe ariko gusa naga cyo ugasanga witwa nkabera hari gihe usanga witwa nyine ushobora kubikora 24/7 Zidane ni nkuko twatubiza cyangwa Zinedine ariko n'ubundi n'amanota yawe ari make ese ubu n'abana ugasanga batera poto gusa badashobora no kujya mu kibuga ngo ugasanga n'ubundi ufite amazina ari kure nta n'amanota ufite ndabona ni inshuti yacu cyane ndamwemera cyane iyo najyaga numva bavuga ngo hari igihe bajya gupanga amanota abanyeshuri banganyije noneho banganye wenda tuvuge mwese mufite 50-50 noneho bakagenda nyine se sibyo ndi kukubwira buriya hari nyine uva nkubwire mana aho wahiye nta cyangwa buriya wasanga nanjye mu manota nari nabonye hari benshi twari twanganyije bagahita bavuga bati reka tugendere kuri alfabe bagendera kuri alfabe bakajya kugera aho barushye rero akavuga bati ah bintu nagira ngo yenda bana bitekinga serious nge niyo cyifuzo nifite kuri minedike ndetse na ministeri y'uburezi baturebera muri rusange nibaza ko bajya guhereza abanyeshuri cyangwa bajya guhereza abanyeshuri ibigo bagende ku bitekerezo byabo ibiryo bagende ku cy'umuntu atsinda cyangwa se ku cy'umuntu kubaha ibigo na section bagende ku bitekerezo byabo kuko hari igihe ufata umwana ukamuhereza ibintu atashakaga yitoreye accounting umujyanye muri construction ndaguha nk'urugero uzi ibigo bari bampaye mana ukurikije ibigo nari nasabye n'ikigo bampaye uzi nk'ubu hari abana ariko tureba bafitisha hari abana ariko tureba bafitisha nubu njyewe ubundi nari nasabye indimi si byo nari nasabye indimi hari college de butama hari hafi ni madrid yego hari n'ikindi hano kamonyi sinibuka ukuntu cyitwa nari nasabye indimi cyangwa turisme nibyo bintu babonye barebye ibyishoboye noneho barangije ngiye kubona mbona banjugunye muhanga noneho en plus banshyira mu kigo kitajya na interna ni ikigo cya externe banshyira muhanga muri PCM wagomba kujya gutaha i Kigali ibyo bivuyeho nongeye gusaba noneho banshyize igicumbi naho nta ndimi zibayo nabwo bagukubita siyanse ndongera binsaba guhindura donc nahinduje inshuro ebyiri so ariko icyo kindi cyo wabonye niwe wagiye kukisabira icyo kindi gute kugira ujye kwiga indimi niwe wijyanye none ujya kwisabira bisanzwe padi tu narabyanze au fait iyo ugiye kubisaba igihe ngewe mbisaba ukuntu byagenze twanditse lettre no kwandika lettre hanyuma wakwandika lettre ugashaho suggestions z'ibigo bitatu baguhereza form yego ugatanga suggestion y'ibigo bitatu wumva ushaka muri ibyo bigo bitatu rero baguha kimwe muri byo ubwo bagenda bareba hari umwanya akaba ariho bakohereza gusa uyu munsi twigarukiye ku bumenyingiro njye ku bwanjye ahubwo bose babajyana bagasagura bake bazatubera ba IT na ariko nabo bari mu bumenyingiro bagasagura bake bazatubera abaganga n'abantu bo muri banki na banki nabo bagiye mu bumenyingiro reka wari kumva
kuko uyu munsi kiba cyo ushamaye gakimeza nabe byibuze iyo wize ibintu ushobora ko wanyara hanze ukabikora udategereje kusaba akazi nyine numva ari ibintu byiza cyane wakangura na buri wese ya muntu wawe cyangwa se undi muntu wese ukiri hasi ko yajya kubyiga.